yitwa Nzakingura nani narayikozeho hari n'indirimbo zari hanze abantu bazizi uburyo bwo kugira ngo dutaramane bwari butaraboneka ariko ntabwo nari guhagarara nagombaga gukora izindi ndirimbo rero ntabwo navuga ngo ngiye gukora iki ejo nkora iki ahubwo ni ukuzihuriza hamwe then ngatangira gukora kuri album ya kane noneho igihe kimwe nari mu bihe bikomeye nareba imbere nareba inyuma nkabona nta nzira we numva ijwi ry'ihumure rimpamagara komera shikama witinya ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe mu bihe bikomeye ndi mu ruhande rwawe ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe igihe kimwe nari mu bihe bikomeye nareba imbere nareba inyuma ndabona nta nzira we numvirwa igihumure rimpamagara komera shikama witinya ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe ufite ubwoba bw'iki witinya mwana wanjye ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe kuri pasika muhete muganga wunde waruzanye nawe mbahano gute kwe muheto muheto ni inshuti yawe turaziranye ako ni inshuti yawe ni inshuti yanjye izira nkuru se tubwire uhishurira abantu bari hari ubonye ko iyo nkuru ariyo duheramo reka tuyihereho uriya ni umwuka werunjemo kuri pasika turamwifuriza pasika nziza umukomane zakingura usaba icyo mushaka cyose nzakibaha urukundo rw'imana rusumba ukwezi rusumbi nyenyeri ndetse n'izuba urukundo Imana rusumbu kwezi rusumbi nyenyeri ndetse n'izuba yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana ndabakunda sinigeze mbona yavuga n'ibibe sinigeze mbona ivuga ntibibe sinigeze mbona ivuga ntibibe sinigeze mbona ivuga ntibibe sinigeze mbona ivuga ntibibe sinigeze sinigeze mbona ivuga ntibibe sinigeze mbona ivuga ntibibe yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana ndabakunda yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana ndabakunda ujye uhinduka mana yanjye ingoma yawe ni ibihe mwami yesu himbazwe isi yose ikuramye ibyaremwe bigushime amashimwe n'ayawe murakoze ingoma yawe
n'ugihinduka indirimbo nziza ya Prosper Nkomezi niyo tugiye kubana muri Sunday night. Byinshi wibaza kuri we, byinshi ushaka kumubaza, ariko nkubiza ko afite igitaramo ku itariki 15 z'ukwa gatanu turakwakiriye muri Sunday night. cumi n'ebyiri z'ukwa gatanu. Sinzi ukuntu kaba kagenza. Nkomezi, umeze neza? Meze neza cyane, ndishimye cyane kongera kugera muri studio za Isango Star. Naherukaga kera kabisa. Uheruka, njye mperuka gukorana nawe hari wazanye Nandera, hari n'undi muhanzi nawe waririmbaga kera kera cyane wazanye nawe muri radiyo. Sinibuka izina rye. Ntabwo mbyibuka neza. Ariko ntabwo uheruka. Inshuro nibuka ni igihe twari hano na Alain Numa turi mu bintu byabanza ari muri Covid. Umeze ute se? Ndashima Imana ko turi ku munsi wa Pasika. Mfite umunezero mwinshi. Pasika nziza kuri twese ndetse no kubadukurikiye. Pasika kuri wowe ivuga iki? Ivuga itangiriro ryo kubaho kwanjye, gucungurwa kw'abakristo. Itangiriro. Ese Nkomezi watangiye wakijijwe ryari? Navukiye mu muryango w'abantu bakijijwe, ariko navuga ko nakijijwe nkanjye muri 2014. 2014? Wari ufite imyaka ingahe se? Okay, arrange. Gukizwa ntabwo nari na Yesu nari muzi nk'umwami n'umukiza w'ubwenge bwanjye. Icyo gihe urumva njye navutse nsanga papa ari pasiteri. Umwana wa pasiteri aba yakubwira tujye gusenga, hari n'amateraniro twagiraga mu rugo, akaba ababwiriza, akaba abaririmba, gukurira muri ibyo. Ariko mu by'ukuri nari ntarasobanukirwa neza ibyo ndimo ibyo ari byo. Muri 2014 nibwo nabatijwe mu mazi menshi, fata inzira noneho ntangira gushaka Imana itari ya papa, itari muri famiye, itari yo muri church. Ese ubwo se wigeze utetaho umwana w'umupasiterera? Nyuma yo gusenga turabana. Ntaho uhereye. Ni inshuti ikomeye nawe? No. Baraziranye? Oya. Ano muziranye? Turazanye biraha bisanzwe. Ariko nyine muri inshuti nyine nk'aba. Oya, ntabwo turi inshuti. Reka nawe nawe afite ni fiance. Ntawe ntarebe niyo abaho muri inshuti. Oya, ntabwo nshaka kubeshya. Ndetse Nkomezi cyagiye umugani ivayisa nyibutsa bashyira hanze, kuko icyo gihe nkuri ijya hanze nta nubwo namenya yakaba ya. Ntabwo ari Naomi, banza ari. Ntabwo ari Naomi. Muheto yaranyihishije. Muheto koko nawe utangiriye ikiganiro kuri Pasika. Koko kuri Pasika Muheto, undi wari uzanye nawe hano gute kwe? Muheto Muheto ni inshuti yawe? Turaziranye. Ako ni inshuti yawe? Ni inshuti yanjye. Izira nkuru se tubwire, uhishurira abantu bari hariya. Koko ubonye ko iyo nkuru ariyo duhera mu biganiro. Reka tuyihereho. Uriya ni umwuka werunjemo kuri Pasika. Turamwifuriza Pasika nziza. Gusa inkuru yasohotse se ni iyihe? Nta n'uyozi. Mufite ubushuti budasanzwe ku mbuga nkoranyambaga? Eva rero nawe usigaye umeze nk'aba basaza mukundana, jya uvuga ibintu mu mazina yabyo. Ko ari umubano udasanzwe hagati yawe nawe? Oya rwose, ni umubano usanzwe. Urasanzwe kari agafoto se? Tuziranye kuva kera, hashize imyaka itari mike. Atarajya muri miswati? Yes, tuziranye ataraba misi. Ntabwo twamenyanye yabaye misi. Ese mva ngo ese nako tubanze dukore ikiganiro. None ariko nako tesi wabaye ute koko? Tesi bari yaheruka. Ubu kwatonze bameze gute? Ubonye ubu byabombe neza? Merci. Ivuye yo sha. Natwe yari sawa, nakunze setup ukuntu yari imeze. Urumva ko natwe tubihurizaho. Hari se. Hari clean. Alpha ni umugabo we kabisa. Nayibwiraga rero rwose nakoze setup, hari lighting nziza cyane, screen imyanya ku buryo yari iteguwe, protocol ibintu byose byari biteguye. Abagore bazi gutegura. Nta mugabo washobora biriya bintu. Ese umugore udafite umugabo ugizeho byakunda? Ntabwo byakunda, ariko nanone ibintu byo gutegura ni ibintu byanyu kabisa. Niki kintu bavuga kuri konseri yatonze? Uvuyeyo se bigeze hehe? Navuyeho mbereho gatoya kugira ngo mbitabe. Wavuye tonzi yarawundi ya mbere yihavuye, nasize hariho abaririmbyi bitwa ko nimba ari korari, sinibuka izina ryayo. Tonzi rero ni umuntu uvuze iki kuri wowe? Muntu umwana wawe nawe ni uwuhe? Tonzi ni umudamu
nakwita mu legend watangiye kera uyu murimo akaba kiwurimo ntago ari ibintu byoroshe ngewe ari nge nigeze kumva nabivamo kubiri hari abayiki ya ntago turi bigarike kubera umwanya tudafite munini ariko ico mukundira cyane ni consistency kuba banza ari mu bantu bafite album nyinshi muri iki gihugu arakora ntagacika intege rwose arakora indirimbo irasohoka ije agasohora indi ntagacika intege ntagacika intege cyo kintu na ni ikintu gikomeye cyane ku muhanzi hari igihura na challenge ukumva wa wabihagarika cyangwa wacika intege zo gukomeza gukora ariko icyo kintu yaragishoboye rwose kuba yaratangiye kiragi njye natangiye kumwumva naratangira kuririmba kuba kibirimo n'uyu munsi yagitegura konseri yagisohora indirimbo ni ikintu cyiza cyane mu muhanzi yakwigira yamwigiraho yego aha reka twinjire rero muri konseri kuko ufite ibintu byinshi cyane ugiye kujyamo konseri yawe uteguye ite utubwiye uburyo setup yagukomyetse n'uwa alpha nyine wowe utari wa alpha ntabwo yakorera seta amafaranga alpha yaguca ntabwo wayabona nkereka MTN yashyizemo akantu cyangwa ibindi bigo bikomeye ni konseri yanjye iri muri reka mpere ku ndirimbo nshyashya yitwa ntujye uhinduka ngere no kuri konseri indirimbo iri kuri album yanjye ya gatatu nise nyigisha ari nayo album nzamurikiramo muri konseri nise nzakingura ni album ebyiri nzamurikiramo yitwa nzakingura na nyigisha nyigisha ariko isohora birafakora covid niyo ari gusohora muri covid birayo nzakingura covid yagiye ituma ibintu bitagenda uko umuntu yari yabiteguye ariko nyigisha ni album ya gatatu ndimo ndakoraho hari indirimbo nashize hanze yitwa ntujye uhinduka abatarayireba bajya kuri youtube channel yanjye bakayireba ni indirimbo nziza ndetse hari n'izindi zizasohoka mbere y'uko konseri iba hanyuma n'izindi bazazumvira muri konseri ni konseri izaba tariki 12 z'ukwezi kwa gatanu izabera muri Camp Kigali ni konseri yanjye ngiye gukora ya kabiri kuva ntangiye muziki hano muri Kigali nyuma y'imyaka igera muri ine numva ko mfite inyota nyinshi cyane y'abakunzi banjye gutaramana nabo iyi konseri izaba kuri 12 z'ukwezi kwa gatanu ndavuga ngo ukwezi kwa gatanu abantu benshi nubwo bajya batinyuka gukoramo ibitaro ubundi ukwezi kwa gatanu no kwa mbere mu Rwanda habamo ibitaramo bikeya sinzi niba mudakunda kubibona kubera iki washyize mu kwa gatanu nagombaga kuyikora mu kwa karindwi tariki zirindwi ariko sitiyezurana na gahunda n'uri zaba zihari z'amatora biba ngombwa rero ko nyishyira mu kwa gatanu cumi n'ebyiri mu kanya usanze na tesi dufite topiki yagarukaga ku kuba muri iyi myaka usanga hari ukuntu abantu bahuza ibitaramo nk'ubu twavuga ku cyatonzi ariko muri BKR ntihari ikintu nacyo kiri kuberamo mu kwa gatanu n'ubundi nta gihe kizagishize n'ubundi tuvuye mu cyumweru cyahariwe mu cyumweru cyo kwibuka ariko kandi n'ubundi hazaba n'indi konseri yayibanjirije nta mpungenge ufite z'uko wenda ishobora kutazagira success nk'iyawe kuko kubona nta mpungenge mfite kubera ko ikibazo ni uguhuza umunsi ariko harimo interivare umuntu ashobora kujya muri konseri yabanjirije iyanjye ndetse n'iyanjye akayiza biterwa n'uburyo umuntu amukunda n'uburyo ashaka kumusapotinga ndizera ko byose bizagenda neza ari ibyabanjije ndetse n'ibizakomeza konseri zikwiye kuba nyinshi abantu tukabaha ibintu bihagije ku buryo batabona umwanya wo kuruhuka nkomezi iyi album ugiye kutumurikira yagutwaye igihe kingana gute kugira ngo utegure yafashe igihe kinini ni album ebyiri icyarimwe ariko nyigisha yafashe igihe niyo album nakoze igihe kirekire cyane kubera ko nabihuza n'ibindi bintu by'ubuzima busanzwe simbone wa mwanya uhagije wo kuba full time niyo mpamvu hacamo gagahe ndashyira hanze indirimbo ariko ubu nagarutse neza album ebyiri kuzironshingira rimwe ni akazi koroshye ntabwo byoroshye vuba ariko birakwiye kuki se ubundi wavuze uti reka nzisore zimurikira abanyarwanda arebye kuki utavuze wenda banze ya mbere nari nemera abantu muri covid banze igitaramo cyayo nzongere ntingi nuko urumva haciyemo igihe iyo yitwa nzakingura nari narayikozeho hari n'indirimbo zari hanze abantu bazizi uburyo bwo kugira ngo dutaramane bwari butaraboneka ariko ntabwo nari guhagarara nagombaga gukora izindi ndirimbo
rero ntago nabwa ngo ngiye gukora iki ejo nkora iki abwo no kuzihuriza hamwe then ngatangira gukora kuri album ya kane noneho ya kane ese undi album ivuze iki ku muhanzi wa gospel ntegeza ko ari achievement abayoroshe uguze album ubundi ni umuzingo uzingira hamwe ushire hamwe indirimbo ba wafashe urashobora kuzisohora mu bihe bitandukanye cyangwa ukazisohorera icyarimwe rero iyo uyihuje ukayikorera igitaramo ubasha gusabana n'aba bantu bawe bazakiriye bakiriye za ndirimbo noneho ukabahemura ukabataramira live batari byawe nibyo kumva kuri YouTube cyangwa ku zindi social platform twitege iyi runup ku gitaramo cyawe cyo kiri mu kwa gatanu runup izayo imeze guti abahanzi ngewe iyo ntegura igitaramo cyanjye cyane nita ku byo nzaha abantu nita no ku mwanya nzamara imbere y'abantu kuruta abandi bahanzi ishobora gushiramo banabayemo ntago baba benshi nabo dushobora gukorana indirimbo kugira ngo mbone umwanya uhagije kuko mfite indirimbo nyinshi nkwiye kubona umwanya uhagije wo gutaramira abakunzi banjye kuri uwo munsi zimwe muri izo ndirimbo rero n'ubundi uratunyurizaho uri kumwe n'umugitariste bayigeye Pascal Nziza agani tutakwakiriye twinjiye twinjira mu nkundo gusa twinjiye mu nkundo sinzi impamvu kuri pasi kamwazanye ariko urukundo ni Kristo ubundi niyo pasi ubu neza cyane umeze neza witwa nitwa Kwizera Vianney benshi banzi nka Vivi muraziranye muducurangire ukuntu mwadukuriye jyewe sinzi uburyo wari buze kubigenza ariko imwe mu ndirimbo numva itaburanyemo urarinzwe reka ayihereho tutarepetanye ibyo wayirimba byonyine niyo yirimba byonyine twagiye bro so G igihe kimwe nari mu bihe bikomeye nareba imbere nareba inyuma nkabona nta nzira we numva ijwi ry'ihumure rimpamagara komera shikama witinya ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe mu bihe bikomeye ndi mu ruhande rwawe acuzawa ndi kumwe nawe urarinzwe igihe kimwe nari mu bihe bikomeye nareba imbere nareba inyuma ndabona nta nzira we numvirwa igihumure rimpamagara komera shikama witinya ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe ufite ubwoba bw'iki witinya mwana wanjye ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe izo mwaduteguriye rero arafashijwe iva nta nubwo yaherukaga gusenga iyi ndirimbo ndasenze ino kwa tonzi maze kuzenga ino kwa tonzi ntako nagize utundi ntatungaho amazina nzagere kuri konseri nagiye kirimo kurukingana ariko ni nayo basohoye nayo muze kudukomereza kugira ngo abana babe bayumve neza mu ijwi ryawe ry'umwimerere imwe z'abantu bakunda ni iyingiyi nshyashya esitatu ziba esitatu buri kwezi tutariyongera ngo dusome n'ubutumwa n'undi fata solo reka nkureho gato agace gato k'indirimbo nise nzakingura arananyitiriye konseri ni ijambo rifite ubuhamya bukomeye ndetse umuntu wese waryizerera ashobora guhindura ubuzima bwe ntabwo ari konseri gusa bisanzwe ni ijambo ry'Imana rivuga ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete bazambona nimukomanga nzakingura rero uriya munsi wowe wabuze umusheri wowe wabuze akazi uzaza uriya munsi Imana izakingura utari wamubonye ndacyari muto ndacyarimo gukura
Nawe azaboneka kuri uwo munsi. Si, waramubonye. Nanjye nzajya mu gitaramo ndebe uko mubona. Uri uwo munsi. Uzaze witwaje ururabyo. Okay. Navuga ngo nkunda bankunda kanda bashakana umwete bose bose bazambona ukomande za kingura usaba icyo mushaka cyose nzakibaha urukundo rw'Imana rusumbu kwezi rusumbi nyenyeri ndetse n'izuba urukundo rw'Imana rusumbu kwezi rusumbi nyenyeri ndetse n'izuba yarivugiye itimba bakunda sinzabahana ndabakunda sinigeze sinigeze mbona yavuga n'ibihe sinigeze sinigeze mbona ivuga n'ibihe sinigeze sinigeze mbona ivuga n'ibihe sinigeze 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 mbona ivuga n'ibihe sinigeze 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 mbona ivuga n'ibibe sinigeze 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 mbona ivuga n'ibibe sinigeze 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 mbona ivuga n'ibibe yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana sinzabahana ndabakunda yarivugiye yarivugiye iti ndabakunda sinzabahana ndabakunda ujye uhinduka mana yanjye ingoma yawe ni ibihe mwami Yesu uhimbazwe isi yose ikuramye ibyaremwe bigushime amashimwe n'ayawe urakoze Eva uyu munsi urasenze mbwa karindwi unamumeshye nonese imuraririmbye abasenze kangahe karindwi uririmbye inshuro eshatu kuba gatatu makumyabiri na rimwe kandi gusenga n'irindi jambo bavuga ngo iyo wasenze nibwo uba utangiye gusenga iyo wasenze nibwo uba utangiye gusenga iyo usenze neza nibwo ugira inyota yo gusenga ese nkomeze icyanditswe kijya kigufasha mu busore bwawe ugenderaho kuko bavuze ko uri umuntu ariko ukahita uvuga rya jambo ni irihe ni amagambo abiri kubera ko turi kuri Pascal rya jambo batwigishaga tukiri muri Sunday school kerabwa ngo nk'uko Imana yakoze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ijambo rimfasha cyane muri ubu buzima ni uko Imana ari urukundo Imana ni nyembabazi nta kure wagera Imana itakugarura buri gihe ihora iteze amaboko ivuga ngo mwana wanjye ngwino nubwo wacumura ikakubabarira ijambo ngenderaho cyane mu buzima bwanjye ni uko ibyo ndashoboye ibyo abakomeye batabasha kunkorera Imana ibishoboye iba mu Efeso 3:20 ivuga ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ibyo twibwira nk'uko imbaraga zayo ziri zidukorera iyo ndyizeye hari ibintu byinshi bigenda bikoreka genda bihinduka mu buzima bwanjye n'ibyananiye Imana ikabiba uriba mu Efeso 3:20 urabifata Eva nidusohoka ngo urabisubira iyo rero se bikiri kode
Akaba uri gitangaza. Uri wa aba da dayibuka. Ariko ba. Ndi kwari mu bifezo akonje gushaka. Ese nkomezi mu buzima busanzwe apaye yo kuririmba ni ubi yawugira. Ikintu nyine kigushimisha. Nyuma yo kuririmba ndaririmba. Nubwo mu buzima bwo kuririmba. Mbereho niho nafataga nakundaga movie cyane na comedy. Ariko ukora muri James. Nigeze kuzayo. Oya no nubu nyine ndashaka kujyayo. Nuko wenda hari igihe imyanya idahura. Ubu ngubu nsigaye ndeba nk'aka nk'agaseri kamwe. Ngahita nanirwa vuba. Ntabwo ngiye interested cyane ariko nakundaga movie cyane. Cyane kabisa. Ariko uwo mwanya na iyo nyine ntari kuririmba nshaka akagitari n'ubundi nkaririmba. Harya ngo uracyari muto? Nagubona itoto. Ndacyari muto cyane. Twagize umugisha wo kubana nawe uyu munsi kuri Pasika. Ibyo ni byiza cyane. Ubundi Pasika bikwiye kubwira kwibikitsa kwibutsa Kristo kumufasha iki? Kutwibutsa ko Imana ari urukundo kandi ari inyembabazi yiteguye kutwakira uko turi kose, uko tumeze kose, kandi ari itangiriro ry'ubuzima ryo kubaho k'umukristo. Niho byose byatangiriye. Iyo Kristo Yesu ataza ngo adupfire, uyu munsi ntabwo tuba tukiriho. Kera habaga amategeko, iyo wakoraga, iyo wicaga rimwe mu mategeko warapfaga cyangwa bararikurikizaga. Ariko ubu ngubu umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri, ubu natwe twigererayo. Ubu ngubu turi abana b'Imana, Imana ni inyembabazi, icaye ku ntebe y'imbabazi yiteguye kwakira buri wese ushobora kuza imbere yayo kugira ngo aje mu murongo w'iby'Imana twifuzaho n'iby'idushakaho. Ni nacyo nabwira abantu, Pasika nziza, twibuke gupfa no kuzuka kwa Yesu, umuzuko wa Yesu Kristo, ndetse no kubaho kwacu. Niho twaboneye ubugingo, niho twaboneye amahoro, niho twaboneye gukira, niho twaboneye kuba abo turi uyu munsi. Gusenga gukizwa uri umusore bivuze iki? Nakahe gaki namenye? Ni ikihe cyiza cyo gukizwa ukiri umusore, ukiri umuhungu, ukiri urubyiruko? Kubona urubyiruko rwinshi rukijijwe biragoye muri iki gihe kubera isi n'iterambere y'ibyo turimo. Mu by'ukuri ni sacrifice, ni ibintu bitoroshe pe, ariko kandi ni ibintu byiza. Urashobora kuba uri umusore ujanye n'igihe ariko ukijijwe. Gukizwa ni byiza, hari indangagaciro nyinshi ugira kubera ko wamenye Imana. Ntabwo ushobora gufata umwanya wo kujya mu ibiyobyabwenge wenda utera abantu amacupa, urwane, cyangwa uba ufite indangagaciro zo no kwitwararika kubera ko ufite uwo wamenye. Bitanga amahoro, bitanga umunezero, bitanga umutuzo mu mutima. Ntabwo bibura ko ushobora guhura n'ibintu byaguca intege mu buzima cyangwa byatuma ugira intege nke, ariko icyiza cyabyo ni uko igihe cyose upfukamye ugasubira imbere y'Imana ikumva kandi igahindura bya bihurimo, ikaguha ibihe byiza by'umunezero. Rero ni byiza gukizwa uri umujene kubera ko bifite icyo bisobanuye. Hari benshi bashobora kuza kubera ko baguhuzi, bagukunda, bakwigiraho muri icyitegererezo cyabo bitewe n'uburyo witwara, bakavuga ngo nanjye nzitwara nk'uriya muntu. Yes, kubera ko wamenye Imana. Iva Karame, ntitwamurekura. Harya numva ijambo ry'Imana nkumva nzakizwa. Iyo kabiri bayo gabira bigeze kuba kurari ari nk'igayongayizo iyo ugira ni ikiganiro hano turi kumwe na Cedric ari atubwira ibintu numva nakizwa ako buri iyo bitangira gutyo suri hafi ahubwo uriya munsi wazakingura utangire uyu munsi muzaza kuri 12 kwabura sugira ngo si ibindi ntibyakirengagije ariko Imana urayizi kwibaho kandi ndanayemera cyane cyane kuko njyamo n'imirimo yayo uri uwacyo ati uri uwacyo hanyuma nawe uri mu bacu kabisa n'imbere dusoza ibyo ngibyo byemera nanjye wangu dusoza ushyira hanze integuza y'igitaramo yose unagaragaza n'amatike amatike bihagaze bite ku matike bimeze bite reka ngo tizi yanjye ntarebe ubirebe
So ubwo rero baranserereza ngo nago njya mvuga banishimwe ko byaje urabona bitaraje byaraje yeah event iri nkuko navuze taki 12 z'abakankigali ubu nyine urashaka kubona tike yawe online kuri www.eventxr.com hari amatike hari platinum ibihumbi 50 b'abantu nyine ba bakunda imyanya myiza bakunda gushigikira none twashiriye abantu nyine badukunda baba baratubuze ku buryo bashaka gutusupporting hari gold ya 20 silver ya 10 na regular ya 5 kwari kwari ahantu atari hanini cyane kanke kare murabiza amatike ari mu gushira vuba byaba byiza bibitseho tike yawe hakiri kare kugira ngo umunsi w'igitaramo utazabura na utazabura aho wicara cyangwa ugasanga tike baziguze zashize aho ngaho ni ushobora kubona ticket kuzindi information ushobora guhamagara nimero ziri kuri poster ziri kuri social media yanjye ni Prosper Ngomezi yaba Twitter ndetse na Instagram na Facebook na thread na YouTube channel byose poster yanjye irahari ya uburyo ushobora kubona ibyo biciro yego noneho batubwiye yuko uzafata umwanya munini wawe muri konseri ukora ariko ushobora kuzafatanya n'abandi bo tutagira kubona bijyanye nabo baza nyuma y'icunamo kubera ko twe kwinjira mu gihe cy'icunamo nyuma yabwo nibwo tuzatanga izindi information z'abantu ushobora gufatanya hari umuntu yarekeye ngo mbonye ntazaburemo oke tuzabireba nategereze hirage undi ati ngo uracyari muto ngo ntabwo ibyo bintu bibaho sobanura abantu uburyo bavuzemo kuri muto oke ndi muto paraporo y'abandi ariko ntabwo urageza igihe cyo kuvuga ngo na mukuru paraporo y'abanduta nese ubu igihe kizaba ryari kuko urumva igihe cyawe n'inkura kugira ngo utwereke umuntu cyo kugira ngo uriya mubano wawe na muheto tubona ukomere rwose murabizanye ibintu byo muri dentro cyiza nuko atari kera n'ejo bundi twinjira sara n'ingingo bitangira ok ngareka tubyoroshye bivuga ngo nyuma y'ibintu Ngabezi wabuze mukaye tuganira ati nyuma yo gusenga natwe turi abantu wowe umukobwa uri hariya nk'ibintu bitatu ushobora kugenda avuga uti uyu mukobwa we ndayamera mama w'abantu tureke no kuvuga ngo gukundana ngo ibiki icyo bintu biraremereye icya mbere of course ni ukuba hari umukobwa mwiza mwiza ndavuga fiziko mwiza kabisa aho ndakwemera umutima hakurikira cya kabiri ni ukuba akijijwe akunda imana no kuba nkunda yego yanasapotinga umuhamagaro umuhamagaro kuko ni ingenzi cyane ikindi ni ukuba nanjye mukunda tanga kandi ati yego ndatire aha ndukiye ngo mezi bro kera we oya ntabwo byigeze bihaho isoza ikiganiro ngo mezi reka tugushimire ariko nimba hari ubutumwa bwihariye wagenera abakunzi bawe nyine wari wateguye kuri uyu munsi wababwira hanyuma vivi nawe ukagira icyo wabwira ni ukubifuriza pasika nziza abantu bose badukurikiye abadukunda badusengera turabifuriza pasika nziza kandi ni ukubatumira muri konseri bazaze tubane bazaze kudushyigikira hazaba ari ibihe bidasanzwe turimo turabitegura twabiteguye mbere y'igihe kugira ngo tuzatange konseri nziza ikindi ni ugushimira studio za Isango Star mudahwema guhora mudusapotinga ndetse n'ibyo twakoze mukabigeza ku banyarwanda benshi rwose tubaha agaciro gakomeye kubera ko ni umusanzu mutanga kugira ngo ibyo twakoze bibashe kugera ku bantu benshi batandukanye imana ibahe umugisha kandi bakomeze bizihize pasika nziza vi nawe ugira icyo uvuga rero ukorera nkomezi gusa cyangwa n'undi muntu ugushatse oke kuvuga ngo twese twahamagaye gusavinga barenda gusambonye ego abanyarwanda twese turaza
Okay, nabandi bose twakorera nta kibazo. Yego. So, nashaka kubashimira kuko mwadutumye kuri kino kiganiro. Abakunzi ba Prosper Nkomezi yabatumiye mwabyumvise ndibaza yuko muzamushyigikira muri benshi. Kandi tubaha ikaze muzabona ibintu bidasanzwe. Ibyo mwiteze byose, ibyo mwiteze kumwumva ko batari bwamubona amaso ku yandi ni karibu, turabiteze cyane. Ciao ciao. I'm not sure. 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 I